Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa. Twabonye ishyushyu muzamu wa kabiri nago wari wishimiye performance. Nacyo navuga ko muzamu ko twatsinzwe na ekipe kuko nawe nago yifuzaga ko byagenda kuriya ko ça fait partie ya football na kundi. Kocha kugeza ubu ngubu urabona Marine irakina ariko gutsinda match biragoranye maje gutsindwa kenshi n'iki kirimo kubura muri Marine. Nta kibura uretse ko gukina umukino nk'uwo ubushize twagize ikibazo cyo kubura abakinnyi batatu bakina mu mutima wa defense babiri n'umwe akina ku ruhande byatugoye cyane kugira ngo tukine n'abatayizamu ba Rayon Sport kuko bari bakinnyi batatu bakinnyi inyuma bose ni bashyashya ni bwo bwa mbere bakinnyi ariko ni experience kuri bo no kuri ekipe nta kundi twatsinzwe tugomba kubyemera nka ekipe tukareba iri imbere. Aka karuhuko hari ikintu kari buze kugufasha kugira ngo wende utegure ekipe yawe igaruke muri shampiyona none imeze neza itwara cyane kuko tugiye kuruhuka dutegure imikino iri imbere. Murakoze. Iri Rayon Sport kuri wowe by'umwihariko uri mukino mukinnyi kikamari. Nibyo koko ari umunsi mwiza kuri ekipe ya Rayon Sport. Nanjye ku giti cyanjye wa mbere umunsi mwiza. N'umukino mwateguye mute unabonaga determination iri hejuru cyane. Nibyo koko ni umukino twari dukeneye gutsinda kubera yuko byasaga nk'aho abantu bari bamaze iminsi babyitanye yuko wenda Rayon Sport atari ikipe ikomeye cyangwa se yuko wenda harimo izindi mpamvu runaka zituma idatsinda. Twe nk'abakinnyi twari tuwukeneye kugira ngo twongere tugaragarize abakunzi ba Rayon Sport muri rusange yuko Rayon Sport ari ikipe ikomeye. N'umukino ugaragaje performance iri hejuru nyuma y'uko umutoza amashami yanahamagaye mu gicamunsi cy'umunsi yaba ari motivation avanye aho ngaho. Ni byiza kuba umukocha wa ekipe nasionale yabashije kungira icyizere ariko urebye nabyo birimo kuba wenda byagutera n'ingufu ariko muri rusange ntago byari ngiye ku giti cyanjye byari ekipe muri rusange kubera ko twasaga nk'aho twari dukeneye ino ntsinzi cyane cyane. Iranzi ni iki cyari cyarabuze mu mikino ishize mwabonye noneho cyabonetse uyu munsi? Urebye football uyu munsi bishobora kwemera wenda ntubonere zita wifuzaga undi munsi wenda ukaba wabonere zita wifuzaga ariko icyangombwa ni uko babashe gukoresha imbaraga zose ufite kugira ngo wenda ubashe kubabonere zita ushaka. Umukino urarangiye abafana batangira kuguha amafaranga. Iyi niyo sinye kuba muri ekipe ya Rayon Sport umunyari ni ubwa mbere kubayeho? Nibyo urebye oya nta uretse nicyo ngicyo gusa abafana ba Rayon Sport reka mbanze mbashimiye muri rusange kubera yuko batadutereranye kuba twari tuvuye mu bihe bitari byiza wenda tudatsinda kandi aribyo badusaba. Ikindi ndabashimira kuri iki kintu bagira cyo kugura amafaranga nubwo ataba ari menshi ariko nta mafaranga kandi make yabaho nubwo cyaba igihumbi cyangwa se nubwo byaba ibihumbi bibiri ntabwo yabura icyo agufasha. Ni urukundo baba bagaragarije abakinnyi babo kandi uretse n'icyo ngicyo wenda nakubwira ntabwo abarangi ku giti cyanjye n'amafaranga n'ubundi dusangiye na bagenzi banjye kuko tuba twakoze ya groupe. Hanyuma Iranzi ikipe ya Marine yo muri defense yaburaga abakinnyi benshi wenda wowe ntabwo bikureba iyo wayibonye gute wenda kuyitsinda ibitego byinshi ntabwo haba harimo na faiblesse yayo? Ekipe ya Marine urebye ni ikipe nziza kandi ni ikipe ifite abana bakiri batoya bagifite avenir ni ibintu byiza cyane kuba wenda umutoza wabasha kubagira icyizere ariko ntabwo mvuga ko tuyitsinze kubera ko wenda itari ifite umukinnyi runaka kubera ko natwe abo twari dufite kandi tutari dufite sorry kandi b'ingenzi par example wenda nka ba Rugwiro ba Sarupongo n'abakinnyi twari dukeneye ariko ntitwari tubafite ariko njye mbona kuri ekipe yacu umukinnyi uwo ari wese wabasha kugira icyizere ajyamo kandi akabikora neza kandi ni ikintu cyiza n'ikiba kigaragaza ko mufite ekipe nziza. Murakoze. Javier, you win 6, it is your best day so far in Rwanda. Yes, it is. It is a very important winning for us, give us confidence, but we have to be humble and work hard every day. What changed from the previous days and today? To have rest. We have many matches in this day, so I gave him a little bit of space and give him they rest very good, and so that's why we change a little bit. And this takes you back into confidence? Sure. We need that that match like this with that score,
and with that performance. So for us, it's very good. It gives us confidence, like I say, and we have to be. For us, it's a relief time for this FIFA day that we have a space for recover the players in the training, give them a little bit more resting, and also after that we're gonna looking forward. I want to ask you one question about Yannick. When you see your body language, you have confidence in him. Sure. And he's very hardworking. But what is missing for him so that he can be on the same level as last year? Well, I mean, everything is about confidence. They are very young. They are good players and young. But I have many confidence. Not only Yannick, it's Gilbert. You can see Maxime. Even today, I don't know if you pay attention in AMSA, I had the opportunity. And also Husseini, because for me, they have to have minutes to get confidence and recover them for to be constantly playing. For and the only three that I have is Ganza, Mikey, and Tijani. The only three that they don't have minutes yet. But I want to be fair with all of them. So for me, today was a good opportunity for them. For Hamza and Husseini. Coach, how can you count the performance of Hamza for his first debut in the club? Was very good. Even I knew that he played last year in Marines, so he know them. So that's why I use him today. Can you say that this is the sport you want to build? Yes, I want it. I want it like this, like this, as this Rayon sport. Thank you. Thank you.